Oya Pasi. Oya. Kuririzaho ntago natuza. Inshuti yanjye magara. Fio, are you okay? Watekanye? Yego, meze neza. Hano mwahamenye gute? Mbaza ngo twahamenye gute? Ahubwo umeze gute? Umeze neza? Habaye iki? Se Paula. Nuko kintu ngo ntawe ndabyumva neza. Sindabyumva ukuntu ugiye kujya kureba aho ngaho. Cyangwa ndumva ukuntu zabasha kuba gikinini ntakubona. Ukubundi mu bisanzwe mba numva nshaka kubona buri munsi nkubona. Ari narabizi ukuntu buri munsi. Njya ndota ngashiduka nkajya kora ko mutararanye baje kudusura barayina. Ako nkasanga ntwari. Rero ndi kwibaza ku nzaba bizaba bimeze waragiye nkakubona hafi tari no mu Rwanda noneho igihe wavuze uzamara imyaka 5 myinshi cyane ariko nyine nta kundi sa nyine sinzi ko ntazapfunishwa n'urukumbuzi rwo gukumbura pe Umurayizere ndabizi ko bizakugora pe ariko ugomba kuzihangana ukumbuza rwose usangira cyabikora kandi urabizi umukunda kandi nanjye wonza abandi hose ntuzabure ku mutima wanjye nta kibazo kwiga ni ingenzi ntabwo areka kujya kuganira uko babikenewe mu buzima bwa buri muntu wese uba ukiri gukura gusa nawe uzaba uri kwiga uri gushaka amashuri naho nzaba nicaye nzasigara nkura cyane pe cyane nshaka ibindi byose bikenewe kugira ngo iwanyu bazakire nk'umukwe ku buryo uzaza ukavuga ati ma dore umukwe wawe ukavuga ati n'uyu nguyu ndashaka amafaranga nubaka inzu byose mbikore cyane ko nyine ugomba kuzagaruka agacaga gatoya tubisoza nyine uzasanga nabaye umugabo wa nyawe umurayizere kuri njye ufite amfaca ntayifite ndetse niyo wafite udushya ntayifite kuko ni umugabo wanjye wazaza so rero ibi bintu ni ibishako kandi nta nubwo bari ingenzi cyane icy'ingenzi kiba ari urukundo kandi urukundo ruhari hagati yacu urankunda nanjye ndagukunda rero ugomba kuzanyihangana mu gihe nzaba ntahari kandi ndabizi ko ngukunda nanjye nzagukumbura pe kandi rwose pe Izere n'ubura umugabo pe Izere ni umugabo n'ubundi Paula n'ubu ku myaka ye mike
ibyo niboneye yakoreye mama ndetse natwe famiye ye ni ibihamya bigaragaza ko izera ari umuntu w'umugabo kandi ibyo yakubwiye byose azabikora kuko nta kintu ajya nyine yiyemeza gusa agikora azabikora pe kandi nyine binagaragaza ko mu rugo rwe azaba umutware w'urugo mwiza ibyo niboneye nyine yakoze bigaragaza ko ari umuntu w'umugabo nyamugabo pe mwese ndakeka izina rizamo murizi reka nta n'umwe muri mwe ntaba narabwiye inkuru yanjye na Riza yego Riza ndamuzi baramubwiye ngo nawe kurangiye akazi kwa Shafi ngo mwana inshuti magara yego rwose nibyo ahubwo se Riza uko mbyibuka yakundanaga na Pasi yego Pasi yabishaga mu rugo ariko njye nari mbizi ko Pasi akundana na Riza so none se Fio Riza arahura na video iri kuri flash Riza ni uraswa muri ino video iri kuri ino flash njye nabyiboneye n'amaso yanjye yicwa none sindi wamwishe niyo video wayisanganye Pacifique ubwo se wicaye Riza akaba ari no mpamvu yo gutera ubwoba ngo umuhe video ahubwo ikintu nibaza ni gute Pacifique yaba yarayiciye umukunzi oya ni ntago Pasi ari we wishe Riza ahubwo papa Shafi papa wawe niwe wishe Riza papa wawe papa umbyara Shafi papa ibyo bintu yabikora njye namwiboneye n'amaso yanjye Fio no kuvuga agazwa n'amaguru ya yombi Ese man bro, what's wrong? Usko naje kukureba ngira ngo nturishe ku bwa stress maranye iminsi none ahubwo ndabona wundenzeho habaye iki? Fisto, mfite ubwoba pe ko amakosa nakoze ashaka kongera akisubiramo nkabura undi muntu nitaho kandi ndi kurebera. Bro, ushatse kuvuga iki man? Man, ushobora kongera nkabura undi muntu nkuko nabuze Riza wanjye. Ushobora kubura undi muntu bitewe no kwikunda kwanjye kandi bitewe n'ububi bwanjye bwo gushyigikira ububi bwa papa. Bro, kunteye ubwoba man. Nari nzi ko za business zitemewe za papa we zahagaze none ahubwo ndumva ubwo yagarutse aribwo zigiye kongera gukora. Anyway, gusa bro, nkugiriye inama hagati aho nihuse. Ndakwinginze ntuzongere gukora ikosa
nk'iryo wakoze mbere, kubera ko niwongera ukabikora bro, ubuzima usigaje kubaho hano ku isi uzabubamo wicuza pe. Uko niko kuri nguhaye. Rero bro, ndumva ukwiriye gufata umwanzuro kandi wa kigabo, umwanzuro muzima. Bro, kanze nkubwire inkuru yose nyereye ku murongo. Kureka manze no mwindiza. Gakwere baranyumva. Ntabwo bamenye iminsi. Gakwere Sonia ahubwo mureke ejo Fiona naza tuzajye mu isoko ari tuzajye muri yego mwanzi wese ibyo bya hafi bamugana haba ari hafi. hanyuma tuzajya zandeba akantu uzangurira ngiye. musafaje ntabwo nababwira muzabwira aho utuntu twiza muzanyibukira igihe cyose nzaba ntahari. Barasa ni bande. Muri bande mushaka iki? Mutugendereye nta no gusuhuza ni amahoro. Kazo. Saka inzira yo kwiyandara n'itari. Ndabona hari rimwe. Oya, buretse. Hamwe ngo yinjira sake, hano umugango yinjira sake ni iwawe niwe. Muje ntimusuhuje ntituzaba muri bo kuvuga ngo yinjira sake. Asake ikintu twe twabibye. Kuvuga ngo yinjira sake. Maze mwivugeho muri bo nicyo mushaka. Bivuga ngo yinjira sake. Okay. Namuje kwiba. Nje mufata icyo mushaka cyose. Ariko mujye mumukora muri bano bari. Twabyo mushaka byose ariko mujye mumukora. Hayirimo. So, ubutumwa mbasigira no ubungubu. Ntabwo bugoye habe na gato. Sise mushaka kubikomeza. Mubwire iyo ndaya ntazi isano mufitanye yari. Ni gafi Fiona. Iyo ndaya ngo ni Fiona. Mwibwire tuzanira ibyacu ifite. Bitari ibyo ngibyo. Mbwira abayiteguye kubona buri umwe kuri umwe. Uko mwese muri ahanga. Ibara ry'umutuku rimuca mu kabo. Ntasize nayo. So, ubwo bwari ubutumwa bwanjye. Burumva ikizanzana gutaha.
Fiona ibitutsi biki n'ibiki mwabyumvishe? uko bisa kose Fiona ntabwo ameze neza. nuko nyine Pasi yahise ambwira ngo muhino flash undi nayimusubiza umuryango wanjye n'inshuti zanjye dushobora kubigiramo ikibazo. ubwo rero ubwo mwazaga mwasanze nari ubundi nari mfashe umwanzuro wo kujya kuri polisi. Fio. First of all mbanje gusaba imbabazi. Ntabwo nari nzi ko papa na mukuru wanjye baba bakora akazi nk'ako ngako pe. Akazi nk'ako k'ubwicanyi kabi. Muri iyi myaka yose. Shana haga mwijima nazi kijyambere wacu. Gusa Fio. Ibyo kujya kuri polisi ubyihoreye. Kubera ko umukuru wa polisi mu mujyi hano cyane inshuti yapfa cyane ni inshuti byatari. Ariko se ifuni yanjye ya fake ni ibiki? Nabwire cyakomeza kuba kumpuza. Paul nizo ufite phone hafi ntize. Asa ngo wenda ari njye ufite ya fake wenda. Nkundi yaje mu Fiona. Ikiye. Ndugamo ni Pasi. Oya ntabwo ari Pasi nizera. ubu se mubwire ibi kujya mbere byose? Oya mwitabe. Gusa numubwira ibiri kujya mbere byose adahamuka hamwe nabo bari kumwe. Sibyo? Nimubwire byose. Narebeka numva icyo ambwira. Yego Izere. Aro Fio uri hehe bimeze bite umeze neza? Hano wavuye ibigabo bivuga ngo nutabenga ibyaha byo ngo tukubwire ngo ibiki n'ibiki ngo gupfa. Fio na uri hehe umeze neza byatunze n'imbunda. Uri hehe mbwira uri hehe uri amahoro? No kujya kwa Shafi byagenze bite kugira ngo bimeze bitya ibigabo byaje bivuga iki n'ibiki? Ntabwo Fio umeze neza? Izere. Ngimbunda? Jabone ngimbunda se. Ye? Aro? Murangi. Ruryana cyumutima urakumbaza kunasigaranye inkovu nyinshi ku mutima wanjye urukundo rwawe now they keep my vibe no eyes when you cry praise on my Lord in my pain sinashobora kuba bibiga utari gusa nibyo mbona byaguha amahoro. I feel so now. Nobody knows my pain. Can figure it out your life. I'm a sign image now. Feel so alone now. Nobody knows my pain. Can figure it out your life. My sign image, yeah.
ujya ubona ugakeka ko ari sinema nugumana nanjye nzaguha nka bonema nubu umwamikazi nzakubyaza ibikomangoma kubaho utari si ukubeshya byandima inguma Sonia nagutegereje igihe kinini pe rero sinaguhomba gutyo byoroshye gutyo ntago natuma nkuhomba gutyo niba ukinarwaye niteguye gukora igishoboka cyose ako kangarukira nkagusubirana ukaba uwanjye nk'uko byahoze ndakora igishoboka cyose kera rubuto rw'urukundo ninjye nawe twaruhinze nzakurinda kwifuza sinzatuma uhogora mu rukundo ninjye nawe sinzatuma wicuza I feel so now. Nobody knows my pain. You can figure it out your life. I'm a sign image now. Feel so alone now. Nobody knows my pain. I figure it out your life. My sign image, yeah. ikibunda kiranze nza nkuri mu gihugu ifubise umutima wanjye sinzi niba nkosa basi mbwira mbikosore kubona ubabaye sibiye nanjye ntago ntuje nkeneye kumenya impamvu ikubabaza niba ari njye basi mbwira ariko sizere wagiye ureka ubu urajya Kigali rijoro koko wareka ko nimba Fiona ari kumwe na Shafi nani katikanya ameze neza no oya zere oya wapi izere umva ibyo Paula akubwira umva ibyo Paula akubwira urajya mu maraso natuza oya izere mwese muzimye Fiona nyuze mubyihe nyuze bibi cyane birenze izere n'ubwo bari mu makuba izere umva ibyo Paula akubwira usajya ngo mama naza tumubwire ngo iki tumubwire ko wagiye he bamubwire izere sibyo uragira ngo amenye iby'iki kibazo amenye ikibazo turimo niba ari mu makuba yabura n'ubuzima bwe ngiye ngo ntuze ngiye wizendwanira abo nkunda urumva nkuko nawe waba uri mu bibazo nkaza nkagutabara nawe nkuko naguza nkagutabara na Fiona ngomba kumutabara mu ndeke Fiona izere mva nkubwire sibyo ntega amatwi ngereshe rero mva nkubwire Fiona basi reka mu gitondo tugenda tugenda sibyo ariko twere kugendera ijoro bwije aho tuza basi Fiona tuza nigute natuza Fiona mu bibazo mu gitondo turabyuka tugenda ariko twere kugendera ijoro sibyo kuva ngo wajye Kigali ijoro rwose izihangana sibyo ihangana tuza Imana ishimwe mu yaryamye sibyo mu kanya aramaze gusinzira rero twinjira bucece tujya mu nzu ntabwo se yani mu gitondo twese nyuma natubona tubyutse aravuga ngo kimwana kandi ntabwo azi Fiona men ese Imana twakora iki reba nitwajya iwanyu niho wa Fiona byabigabo byahageze ndumva aricyo gitekerezo cyonyine gisigaye cyo gumanga ko niho dutekanye sibyo ratafiye Shafi ibyo yanika ariko kuvuga n'iki reka turaranga niho watekanye hanyuma ejo tuzatekereza icyo gukora umva rero ko tugiye kugenza mama ubu yamaze gusinzira sibyo cya kigabo nacyumvishe cyatangiye kugona muze twinjire bucece batatwumva sibyo twanjye mfite n'ubwoba Kibanaga gute kiriya kigabo sasa usangiye nanayibonaga mwana kuva kera ngiye nabonaga ari ibisazi kabisa gusa byatari nanjye nakunguka kabisa
ese Pedro sinari nakubujije kubwira Mr Beast ku by'akazi nabahaye. Wihangane bro, gusa urabizi ko muri genge ntabwo wishanya cyane cyane ibintu nka biriya bijyashira genge yose hasi man. Oh my god, ski ahubwo yabwiye boss mukuru akibimubwira arakara cyane atanga n'intego rishya. Ngwiki ese Pedro uri ikigoryi, uri igicucu, ese ni muri no minsi muri gukora gutakaza urame mukiye pe. Sinari nakubwiye ngo reke tubikore mu buryo bwanjye. Soni papa ndi yavuze ngo iki yafashe mwanzo. So itego rishya yatanze nuko tugomba gushaka indaya ifite flash tukayiyaka ndetse tukayikura no mu nzu kuko yamaze kubona ibiri kuri flash. Ngwiki